niyo mpamvu abantu birimo nk'ibi ngibi ngize bwira abantu gusangira covid ngo ishire ngo hazi ibihe bya mbere ya covid nabwo ntabwo bizagaruka ibihe bya mbere ya covid ntibizigera bigaruka wowe uzambwira ikizagaruka nta kintu kizigera kigaruka icyabaye imbere ya covid izaba reference izaba point donc de référence buti covid imbere ya covid izashira ariko ibizayikurikira ntibisa n'ibyayibanjirije abantu barimo babwira Imana ngo nibiveho ngo tujye gukora ngo dusubire mu bukwe ngo mu birori mu bitaramo ayiwe ubwo se Yesu arimo yenda kuza itorero rigiye kuzamuka urimo ushaka kuvuga yuko Imana yakora amakosa ko yaduhaye igihe icyo gihe cy'ibitaramo twakibayemo byatumariye iki nuvuga ngo nubwira Imana ngizane byabyo twabayemo niki byatwunguye Imana ntiyakora amakosa ngo ibintu bifite akamaro ibintu Imana izazana ni ibintu tutari dufite hano ibitangaza birakoretse dusanze ibitangaza ntabwo bisobanura ububyutse ariko mu bubyutse ibitangaza biraba ibyo bitangaza byombi kubitandukanya pastor biroroshye ubu ukuntu aho bitandukanira ibitangaza biba nta bubyutse ababikora babyishyiraho ni ukuvuga ngo abantu bakora ibitangaza bari bonyine ariko iyo ububyutse ibitangaza biza mu bubyutse ni bya bindi umuntu adategura ntagatanga amatangazo ngo muzaze ibitangaza ibiganza bishyushye ngo hari umukozi Imana udasanzwe bifite bikwereka ko ntabwo hari umuntu nyine ntabwo ari Imana ihari no gutanga amatangazo yonyine ngo muzaze gufata igitangaza cyawe ibitangaza biramanitse ngo umuntu azaba yaje ntuzire kujya kubaza ibindi ubwo iki ngiki uhita umenya ngo uwo muntu nataza nta Mana ihari nta Mana iza kuko urumva yavuze ngo uwo muntu azabaje gukora ibitangaza yaje ntuzakererwe mbese nuvuga ko ibitangaza niba bifite mu ntoki waraza bifite n'ubikora ariko Imana mu buryo bw'umwuka ikora uko ishaka naguha urugero ni ukuvuga ngo iyo ububyutse bwaje haba ibitangaza bitabarika kandi bigira umuntu byitirirwa bijya ku Mana n'umuntu w'Imana we mujeho ntabwo abyishyiraho ngo bamuramye bamuhe amakado ariko kino gihe yararangiza ati ndakugijije tunyishyura ituro ndaguhanuriye hita ushyira hano ituro rya Isaka n'ibitambo nk'ibyo byo kubeshya beshya ibyo niba ari guhamagara ngo bigaruke ibyo ntibabitegereza ngo byongere ngo ibi byose ukavugaga nibyo biri gushakisha Mana ajya bitaramo byacu byayimaze iki ngewe niyo gisengero nuhe musaruro byatanze ngiye kubwiza ukuri ngiye kubwira ikintu wenda abantu bashobora gutekereza ibintu byinshi ubundi insengero zifungura ngo zikorerwemo ibiki iyo zikinguwe zibamo iki ubajije abantu uti insengero zirakingurwa ngo bigende bite urashaka ko bazikingura ngo bige abanyamadini kavuga tuti amaturo urumva iyo zikinguwe none rero kubera yuko twababwiye ko bazatura uko bakozweho ni ukuvuga ngo hari indirimbo bazaririmba hari inyigisho bazigisha ituma umuntu atura ibyo atari yatekereje kwigishira abantu rero uburyo butari bwo umuntu yagombye gukunda Imana ku buryo abigendana mu rugo akabirarana kuko niyo zakomeza kubaho ingufuri hari insengero Yesu yavuze muri Yohana 4 yaravuze Nguhaye ikaze wowe ufunga iki kiganiro aho uri hirya no hino ku isi udukurikiye mu bihugu bitandukanye mu mijyi itandukanye mu duce dutandukanye tw'uyu mubumbe dutuyeho nizera ko mumeze neza mugubwe neza muri Kristo Yesu hanyuma ntatinze uyu munsi nongeye kugira umugisha reka mbyite ngo umugisha ukomeye wo kwakira umushumba wanjye ngiye mwita umushumba wanjye namwe kandi ziko amaze kuba umushumba wanyu Pastor mbahaye ikaze mu izina rya Yesu murakoze cyane mumeze neza ndashima Yesu ndacyagukunda nkuko nabivuze ni byiza cyane Yesu yatubwiye mu dukunda niko yadukunze gukunda rero ni ikintu dusabwa ego yavuze ngo ibintu byose bizashira ku rukundo ruzahoraho ndacyagukunda ndacyakubaha ndacyubaha Imana iri muri wowe ndacyubaha impuguro nyinshi ziri muri wowe ndacyubaha ubwenge Imana yaguhaye mu ijambo ry'Imana kandi ngushimira ko utajya ugorana kubusangiza isi kamyite gutyo ngushimirira abantu benshi bagiye bagushimira uburyo ibyo Imana yaguhaye utajya uzuyaza kubisangiza abantu kandi birabafasha pe ngira ngo
hari feedback ujya ubona nawe ubwawe ukabona ko mu by'ukuri bigira umumaro. Turi muri iki gihe iri niryo teraniro dufite, insengero zirafunze, cyane cyane turavuga hano mu Rwanda no mu bindi bihugu wenda duhuje uburyo bwo kwirinda COVID-19. Insengero ntabwo ziri gukora, uru ni rwo rusengero, uri bwo bushobozi bwo guterana. Niyo mpamvu ngushimiye ko utajya uzuyaza, utajya wanga kudusangiza cyangwa se ngo utinde gusangiza abantu ibijyanye n'ibyafasha ubugingo bwabo. Baha ikaze rero kandi nizera ko umeze neza. Ikiganiro cy'ubushize rero twaragikoze, mwarakibonye, mwacyakiriye mute Pastor? Duhera aho ngaho tuvuga ku Mwuka Wera tunasubiza ibibazo by'abantu. Iby'Umwuka Wera biragoye kubivuga kuko na Yesu yabyigishije intumwa ze arinda ajya mu ijuru batarabyumva, batarabisobanukirwa. kuko no ku munsi wa nyuma baramubajije ngo se ngo niho gihe wenda kuzanamo ubwami bwawe, nko kumubaza ngo uzaduha iki ko tubanye imyaka 3 igihe cyose tumaraye. Yarababwiye ngo si ibyanyu kumenya iby'ibihe n'iminsi, ariko nzabaha Umwuka Wera. Umwuka Wera rero yaje nibwo umuntu amenya icyo avuga. Niko umukobwa atasobanura ko umwana amera mu nda. Umwuka Wera akwiye kubanza akaza tukavugana n'umuntu ariko akambaza ibibazo ariko awufite. Niba banze rero mareke tubanze twumvire Umwuka Wera tumushake, hanyuma tuvugane ku by'umwuka bawufite. Naho kuvugana iby'umwuka hanze ntago na Yesu yabivuze ngo mfite ibyo neza kubabwira ariko nimwabasha kubyihangana. Hari page Yesu atigishije, kuko mu mubiri ntutigisha mu mubiri, ariko ngo umwuka naza azabigisha byose, abibutse ibyo nendaga kubabwira, abigisha n'ibindi bishyashya. Amashapitire asigaye rero tutiya twiga mu mubiri, twiga Umwuka Wera yaje. Umwuka aje nibwo twiga andi mashapitire yandi. Abo turi kumwe nabo twaganiriye, mumenye neza ko bidashoboka kwiga ibintu by'umwuka mu mubiri. Kuri byo Nikodemu yasubijwe, baramubwiye ngo bamubwiye ku byago bwa kabiri, aravuga ngo ni gute umuntu yabyarwa akuze. Yego. Naho aravuga ngo umuntu yaba mu nda ya nyina akongera akaba umwana ari mukuru. Yesu aravuga ati ni gute umwarimu wa theology uri professor ukaba utazi ibyo ku byago bwa kabiri, uri umunyabwenge bigeza. Aravuga ati ntago mbyumva, ariko abwiza Yesu kuri. Aravuga ati sinakurenganya, umuyaga uhuka ushaka ukajya naho ushaka. Yego. Na Petero yajaga bati ntago mbyumva, aravuga ati ukiri umusore wari kinyeza ukajya aho ushaka, kumara gusaza ndazagukinyeza kujyana aho udashaka. Mani magambo mu mubiri hari urujya umwuka tutakwiga. Yego. Ariko reka umukaze, kandi iki kiganiro ibyo twakoze ibyo turi gukora bizarangira. Umwuka Wera aje. Umwuka Wera kugira ngo mu bituma Umwuka Wera aza ku bantu nuko bumva nayo magambo y'Umwuka Wera, bumva aho babivuga, aho babyigisha, aho bitinyuka. Kandi nanjye nza kuba ntarabatse Umwuka Wera bye kungora kubivugaho, nanjye nuko byambayeho. Niyo mpamvu ro kubivuga uri nk'umuhamya. Soni mfite kandi imyaka mbanye na Kristo, icyo Umwuka yamariye n'icyo azamarira nuko mbana nawe, bituma mbivuga nta soni ntamwaye harya iminwa cyangwa babyize muri Bibiliya. Nicyo nabasha kubwira abo twari kumwe ubushize ko babanza gushaka Umwuka Wera tukazavugana bawubonye. Pastor, iyo muvuga ku Mwuka Wera muri iki gihe ni kimwe mu bice bitazana amaturo mu nsengero. Ngira ngo niyo mpamvu abapasiteri na bamwe namwe n'abashumba bamwe namwe babikwepa, kuko ntibituma abantu bajya mu kirere ngo bature, ntibikunzwe na benshi kandi ubwo ari by'ingenzi. Ariko buriya ni ukubicurika. Umwuka Wera n'amafaranga ni nk'impanga. Impanga urabizi ko abana babiri bavuka ari impanga, byo bitari vrejimo. Yego. Ahantu uzaperereze ahantu hose habaye ububyutse, abantu bakora ibirenze ibisanzwe. Ntabwo urugero rworoshye cyane. Uzajye ntuhagarara ngo Kigali urebye aho bita mu Rubonobono. Tujyabona urusengero ruri hagati mu misozi. Burya harimo etaje, nta muhanda ubayo uzitegereze, nta muhanda, ariko harimo etaje. Nuko iyo hari haje ibihe byiza bije, abantu bahita bavuga nka Petero, ngo turubaka inzu yawe mwami, niya Eliya niyawe, ubundi twigumanire. Afite kuvuga ngo abapasiteri ntibakwiye kumva ububyutse muri amafaranga, njyewe kugira ngo mpa amafaranga bavubyutse. Kubyutse buje umuntu ari bandi bivuga ngo ibyo ntunze nanjye ubwanjye ni by'umucunguzi. Haza urukundo wo gukunda Imana no gukunda abantu. Ikintu kivuka ukumva abantu bafitiye imbabazi, kandi ukumva n'Imana wayibyawe, kumva ushaka kujya mu ijuru. Ahubwo abapasiteri bamenyira ibanga akaribwo bigisha gusa. Yego. Andi message bakayareka. Ngira ngo ariko urabizi ko babihunga kuko nta mafaranga abamo, ntibyinjiza niba ariko nabyita abantu babizi ko ntibikurura abantu ngo bature. Babumva ibyo uri kuvuga, reka bigisha ibitangaza. Ariko Umwuka Wera aje n'ibitangaza biraza. Niyo mpamvu rero mbona inzira ahubwo nyayo umuntu akwiye gucamo niba ashaka no kubaka ibintu bifatika. Nace mu mbaraga z'Imana mu bubyutse, ibindi biraza. Ku bwanjye rero banga mbonamo nuko
umuntu anambajije n'Imana yansura nijoro ikambaza ngo nguhe iki nijoro n'Imana yambaza ngo muri iki gihe nicyo ushaka ntabwo Imana ngo suka umwuka mu bantu bawe kuko nzi ko bazuka bakongera bakaba bakagira ubuzima kandi abantu babe bazima bakorera Imana n'umutima ukunze. Baha ikaze rero mwese karakabanje kugira ngo tubanze tuvuge ku byo twabanje. Uyu munsi twongeye gusura umushumba Pastor, tuguha ikaze mu buryo bukomeye cyane n'umuryango wose wa Sinai TV aho bari hirya no hino ku isi bakunda ijambo ry'Imana. Uyu munsi rero tugiye kuvuga kuki? Uyu munsi tugiye kuvuga ku kintu kijyanye n'ububyutse. Ni ikibazo twabajijwe n'umuntu atubwira ati wo kabyarawe uzansabire pasiteri atuganize ku kintu cyitwa ububyutse, yitwa Faustin. Yari yatwandikiye mu bihe byashize ari muri Amerika. Faustin, nguhaye ikaze, nizera ko icyifuzo cyawe nakibonye kandi nakigirije ku mushumba, aracyakira, yemera ko rwose tuzaganira ku bubyutse nk'uko wari wabidusabye, yatubwira ku mateka y'ububyutse mu Rwanda ati nabyo ni byiza muzabiganireho. Umwanya rero turabigeze. Pastor, ngushimiye d'abord ko wemeye ko tuganira kuri iki kintu cyane ko tekereza ko itorero rigikeneye gusobanukirwa. Ni nacyo gisubizo cyonyine itorero rikeneye, ari ryo nsengeramo n'iryo usengeramo n'andi matorero yose. Ni igisubizo cy'igihugu, ububyutse ni igisubizo cya politiki. Harimo amfete umwuka wera nko muri Amerika ho Faustin yego azaba zivangura ry'amoko ry'abirabura n'abazungu icyatumye bongera gusangira. Ni byabaye muri 1906 ububyutse bwaraje, umwuka wera aje ku bazungu no kubirabura basanga bose bahawe ikintu kimwe. No bahita bumva nta kuvangura Imana igira. Ariko bari bazi ko Imana ishobora kuko abantu badasa mu maso no mu miterere naho batuye ahari n'Imana ivangura. Ariko umwuka wera agira uruhare muri sociale guhuza abantu, uburinganire bwuzuzanye. Umwuka wera imbaraga abagore bakagira agaciro kimwe n'abagabo. Afite rero ububyutse ni igisubizo kiri muri mu rwego rwa politiki, mu rwego bwa ekonomi, mu rwego sociale, rwego spirituel. Afite ububyutse ni igisubizo sikeneye ibibazo byose uri kubona ku isi. Ububyutse bwonyine niyo kintu Imana yahise ikabiha igisubizo cy'ibibazo mvuge ngo byose. Hazamo n'ibibazo biri medical, biri physique, biri biologique. Ya abantu bakabyara, abantu bakira indwara demone bagahunga. Afite ububyutse fose abyumve neza ko ni igisubizo isi ikeneye. Ntabwo kiri ku rwego rw'itorero ry'abakristo no mu buzima n'abanyepolitiki, ahubwo yabaye babizi bakamenya ibanga. Ugize umugisha akaza ububyutse mu gihugu cyawe, hari ibibazo bimwe byakemuka biciye muri iyi nzira. Buri ububyutse buje mu magereza, abantu mu magereza bakamenya ububyutse bukabazaho imanza zakwica kuko aravuga ati ne kwiga mugoka ni njye uri hano njye wabikoze. Ububyutse ni igisubizo gikomeye cy'ikwirirwa mushaka ibimenyetso ndabyemera. Ingo zisenyuka ububyutse buhageze baravuga ati turi umubiri umwe. Ku rubyiruko, ku bana bananiranye, ububyutse ni igisubizo ku bajene. Afite dukeneye ububyutse. Erega umwuka wera akora no kuri ibintu ubona bijyanye no kwangira ku kirere. Ku mwuka wera agiye akora mu gihe cya Eliya imvura iraguye. Umwuka yaraje imvura iragwa. Yego. Umva rero uko umwuka wera ni igisubizo cy'isi. Kuko impamvu ari cyo nuko na Yesu atari nicyo yasize. Nukuvuga ngo barambaje ngo udusigiye iki? Nicyo dusigiye. Ibaze kumva Yesu nta parcelle yasize. Avuga ati hagasambu basigiye, hari konte basigiye, yaravuga ati nzabahereza ibyo zatayasezeranye. Mujye mu cyuma mu bitegereze. Umwuka aje. Imana bizanye igisubizo cy'ibibazo wese bamubazaga. Yani bagabo bikemuye. Ubwo no kuba iyi topic itekerezwaho niyo kintu twagombye kwibaza. Ububyutse burakenewe. Turaza kureba ububyutse ari igiki? Yego. Tuze kureba ne ryari bukenewe, niba ryari bukeneye buboneka gute. Ariko ni icyifuzo dukwiye kuba dufite buri munsi kugeza dusubijwe. Kandi Imana igisubiza vuba. Nubwo bibwira ko itinda. Mu bintu yihutira nibi. Iyo bonye umuntu ufite umutima ushaka ububyutse irabumuha. Faustin atwandikira wabonaga ameze nk'ufite inyota nyinshi kuko yarabaje atese ububyutse niki, amateka y'ububyutse mu Rwanda zayadusobanuriye, amasezerano y'ububyutse mu Rwanda ese tubitegereze ryari, hari icyo mubiziho, ese twakora iki ngo ububyutse bugaruke aho bwabuze cyangwa se aho bwakamutse bugaruke, bigira uruhare monde ninde ubigiramo uruhare, ese n'umuntu. Ariko pase tuhita twataka, reka mbyite gutyo, twataka topic y'uyu munsi. Ububyutse niki? Dukomeza kubivuga ari yaragira ngo nivuga ikirokore bamere nk'abatakara. Ububyutse niki Pastor? Tugiye mu zindi ndimi kamfresh indimi wenda nk'eshatu dukoresheje igifaransa. Hari akantu bita réveil ndo ububyutse réveil. No kucyogeza kandi revival. Yego. Mu gisore kavuga ngo uwamusho. Ni ibintu
bigaragara ko tuvuge imvuze ati ndaza kubyuka njya ahantu hajya ukora settings ugasetinga telefone cyangwa akuma kakaza kukubyutsa urumva ko wowe ubwawe uraryamye ariko hari ikintu ugomba gukora hari akantu rero kaza kukubyutsa noneho bavuga kubyuka bigaragara ko hari umuntu wari uryamye ushobora kuba uryamye wasinziriye ushobora kuba uryamye uri kuruhuka ni ukuvuga rero ngo iki kintu kitububyutse ni uburyo Imana urumva twebwe mu rwego tekinike nakuma kubyutsa kugira ngo ujye mu byo watekerezaga ugomba gukora aho ugomba kujya ni gahunda zawe noneho Imana nayo rero kubera ko izi ko yaturemeye kugira ngo dusabane nayo mu buryo bwuzuye ijya yohereza revival yohereza ububyutse reveye uwamusho noneho abantu bakabyuka umuntu akibaza se uwo abantu bameze bate kugira ngo Imana yohereze ububyutse ndashaka tugera hagati tuza kuri ibintu twitiranye n'ububyutse bitari byo yego niho biza kugaragara nibwo aza gusubizwa akavuga ati se tubufite nuvuga ngo umufate ariko ububyutse ni giki none tugera ku rwego kuza kuvuga ngo ububyutse ni giki buboneka ryari nibwo aza kumenya icyo dushaka kuvuga kuko abantu bivuga turabufite ububyutse burahari abantu baraterana ariko reka mvuge turacyumva ko hari ahantu indwara zikira reka mvuge cyo Billy Graham yavuze Billy Graham ni umuntu wo muri Amerika ni umuntu umuvuga butumwa igihangange azasoma ibitabo byiwe baramubasha tubyutse n'iki Billy Graham yaravuze ngo ububyutse ni igihe abantu bakunze ijuru kuruta isi we ni ko yasobanuye Billy Graham ndaza kuvuga ibyanjye ariko akavuga ibyo Billy Graham yavuze mu gitabo cye yego cyitwa ngo ububyutse yaravuze ngo ububyutse ni igihe abantu bakunze ijuru kuruta isi kandi isi bayirimo noneho twibaze rero kino gihe abantu mubona bakunze iki muri byombi muri ibyo yavuze ngo iby'isi byibagiye by'ijuru ubwo yavuze ngo nubona abantu bakunze ijuru kuruta isi uzamenye ko bari mu bubyutse nabanze rero icyo kibazo kibaza nkibaze ubu dukunze iki muri ibyo byombi ahubwo aravuga ngo ububyutse ni igihe Imana isura ubwoko bwayo kugeza ku rwego banga icyaha bagakunda gukiranuka kwanga icyaha ukakibenga ukacyanga ukakigwita wacyawe ndakwirukanye ndakwanze ukagisebya icyaha tugisibye ukavuga ati ndakubenze ukanakivuga amazina yacyo ukajugunya ngira ngo ubushize atubwiye ati niyo cyaba kikugaburira niyo cyaba kigutunze uzi ko twasanze hari ibyaha abantu batunze kuko se ni iki hana ndabaho gute ariko ubyutse bwaje izo nyungu zindi ukora mu cyaha urazireka ugahitamo kubukuza kuba ariko ukavuga uti ndashaka uko Imana ishaka noneho rero hari ibintu twitiranya n'ububyutse reka nibyo mberaho kwitsuza kugira ubyutse ari giki yego icyambere ibihe byiza kuko nk'umuvuga butumwa mu ndirimbo zahari igihe ujya mu iterano kuvugiza ibihe byiza yego ibihe byiza rero ntago ari ububyutse ibihe byiza ukavuga utigize ibihe byiza ibihe byiza bishobora kubaho nta bubyutse buhari biturutse ku Mana pastor biturutse ku Mana uti biba byagenze gute no kuvuga ko ububyutse ni process si akantu ibihe byiza ni akantu kakubaho yego ngiye mu gitaramo ndanezerwa bikarangirana n'igitaramo ariko ububyutse bwo siko bumeze ububyutse ni process uvuga ngo ni intambwe iva ku yindi ntabwo birangirira mu giterane no mu rusengero niho bitandukanira ibihe byiza bishobora kuba ku muntu agataha bikarangirana n'aho yagiye n'ibihe byiza yagize ariko nanone aho ububyutse buri ibihe byiza ntibihabura ariko ibihe byiza bizanywe n'ububyutse byo birakomeza ibihe byiza ni akamenyetso ni akasinye ni akantu kamwe kava mu bubyutse ariko no kuko bishobora kutubaho tukarekeraho ububyutse bwo ntabwo buba umunsi umwe ariko ibihe byiza bishobora kuba umunsi umwe ukavuga uti nagize ibihe byiza uyu munsi ariko nyuma y'icyumweru bikarangira none ububyutse bwo ni ubuzima bukwinjiramo no kara ni agashashi kaba kaguye ku muntu ariko biba bisaba ko n'ejo ugaruka kandi ububyutse ushobora kugira ibihe byiza uhuye n'abantu ariko ububyutse babujyana ibihe byiza ushobora kugirana n'abandi bitsinda mu iteraniro ariko ibihe byiza ububyutse bwo uva mu iki giterane ibyo ngibyo wakuyemo bikaguma muri wowe ukabyimukana ukabijyana ukabirarana ukabyogana ukabikorana akazi kandi ukabijyana ukabiha n'abandi mfite n'ibyo bintu urabifata bikaba ibyawe ushobora kubikongeza abandi tuvuge niba mwari abantu 500 nko kuri Pentecote umunsi wa Pentecote ntabwo habaye ibihe byiza gusa habaye revival ibaye abari aho nk'itoro ry'i Roma ntabigeze ajya kuribwiriza ubutumwa bwiza ahubwo abagiye Roma bari baje mu isoko ry'i Yerusalemu cyagiye kuri Pentecote aho umuntu wese yagiye aho mu bantu bari Yerusalemu bose byari mu bitatu aho yagiye kongeza
niyo mpamvu rero ibihe byiza ntabwo ari ububyutse, kuko iyo twibeshye gutyo ni ukuvuga ngo ushobora kugira ibihe byiza ntiwihane. Uzabona abanyabyaha bagiye ahantu bagafa, kuko ibihe byiza bishobora no kubaho nta n'Imana irimo, kuko hari ibihe byiza biba mu mupira w'amaguru, abantu bakanezerwa pe, abantu n'inzoga bakajya bazoga. Umuhanzi ashobora kugenda akaririmba indirimbo akora ku mitima y'abantu bakagubwa neza, ibihe byiza. Ariko ibishobora byiza bishobora kuba ntihagire umuntu wihana, ibyaha bakabigumana, umunyabyaha ahita avuga ati nanjye nafashijwe. Ariko aho ububyutse butandukanira n'ibyo ni uko ububyutse bugana ku cyaha, bwo buragenda bukaza ariko bukata ku cyaha. Kuko kuri Pentekote ngayo magambo bacumita mu mitima, ntago bafashijwe rero. Kuri Pentekote ntago bafashijwe ngo batire haleluya nyinshi z'imirambararo, ngo amagambo yaraje arabacumita, baravuga ati bahita bavuga ngo dukora iki? Ku bubyutse baravuga, ku bubyutse umuntu aratura, aravuga ati none n'ubwo ububyutse bubaye ibihe byiza nyise nkora iki? Yarabwiye ijambo rimwe, mwihane mubone uko mubabarirwa, iminsi myiza iturutse ku Mana ibone ukwiza, ngo itatu birapfukama. Ububyutse rero icyiza kirimo kiruta ibihe byiza ni uko kwihana kuba kuhari. Naho ibihe byiza bishobora kubaho, abanyabyaha bakaserebura, bakanezerwa, bakanaririmba, bakarambura amaboko, bakavuza induru, bakajya gusambana batashya, bakajya kunywa amayoga, kuko icyaha nticyakozweho. Naho ububyutse bujya kukubyutsa, kuko icyakuryamishije, icyatwita mu bubyutse n'ibyaha. Niyo mpamvu rero ububyutse twagenda ibihe byiza. Ikindi twitanga n'ububyutse umubare w'abayoboke benshi. Nk'itorero ryacu rifite 3 miliyoni. Ushobora kubona insengero zuzuye abantu, ariko ntabwo kuzura abantu bisobanura ko abantu bafite ububyutse. Kugira umubare wakora rimwe abantu 100, kugira amateraniro 7, ibyo bita mega church, ntabwo ari ikimenyetso cy'ububyutse. Ariko nanone iyo ububyutse buje abantu bariyongera, kuko ngo Bibiliya avuga ngo Imana yongera abakizwa. Ni ukuvuga ko ububyutse iyo buje abantu baba benshi, ariko ntabwo abantu benshi mega church bisobanura ko ububyutse, kuko turabafite. Iyo biza kuba ari igisubizo turabafite, ariko benshi bakora iki? Babaho bate? Muri sosiyete babayemo babazi gute? Abo benshi nyuma yo kujya guterana isi bazi ibihugu babamo, abarokore babazi nk'abandi. Ikindi navuga ku bubyutse, inyubako nziza. Usanga abantu benshi bari kurwana n'inyubako. Nzi kuri bari bafite inyubako nziza ijyamo abantu, ndagiye mbona inyubako zijyamo abantu 10, 20 bose, kandi amamiliyoni n'amamiliyari y'amafaranga. Ukavuga uti bafite ububyutse bwo gukora. Reka da, umuntu mwashobora no kubakorera shitani akabaha indwara zo kwa ku rusengero. Yego, nta mana azi, Imana ikamukoresha kwa ku rusengero, kuko bose Yerusalemu bakuro nabande bari abantu Imana ihagurukije ngo bagende no mu gihe cya Nehemiya. Ariko nanone ahantu hari ububyutse inyubako zirahaba. Ni ukuvuga ngo hari inyubako zimwe uzabona zubatswe mu bubyutse bwarangira zigahagarara. Bivuze ko inyubako ntisobanura ububyutse. Yego, ariko nanone aho ububyutse buri, ibikorwa by'amajyambere biraba. Biba kubera ko abantu basobanukiye gukorera Imana icyo ari cyo. Hari imigisha izanwa n'Umwuka Wera, hari imigisha Imana izana. Yamara kwizana, abundi abantu n'abakontabure b'Imana. Umuntu wari umukontabure w'Imana, Imana imuha ibintu byo guha abandi, ariko nta bubyutse bari ntago bitanga. Imana ikabihagarika ko ntago discipline, ntago bitanga. Ariko ububyutse bwuje, umuntu akunda Imana, akunda n'abantu. Ibyo afite akumva si ibyo, ahubwo jya kuri Pentekote. Ububyutse buje bagurishije amasambu yabo, bwatagira nta mukene wabaga muri bo, ngo ahubwo bafataga ibyo bafite bakanganya bose bakabaho. Ibyo biza ryari mu bubyutse, nibwo wumva utarya wenyine, kuko wumva uti ibyo kurya afite Imana izabimbaza, ahubwo menye ko ibyo ntuza ari iby'Imana n'iby'abantu, no gusobanukirwa impamvu yabiguhaye. Ibitangaza nabyo hari abantu bavuga ati ibitangaza, gukora ibitangaza ntibisobanura ububyutse. Ubwo turacyari ku bintu byitiranywa n'ububyutse. Ndimo nivuga ibintu byitiranywa n'ububyutse. Navuze ibihe byiza, mvuga umubare w'abayoboke benshi, mvuga inyubako nziza no gukora ibitangaza. Navuze bine nubwo hari byinshi. Gukora ibitangaza kamubwira ikintu gikomeye. Ahubwo icyo pastor, icyo nicyo abantu rwose bitiranya cyane, babona biri kuba ibitangaza, biri kuba ahantu batububyutse bwaje. Dufite kino gihe abantu benshi b'abahanuzi n'abagira amayerekwa bagenda basengera abantu bakora ibitangaza, ndetse n'abantu bagakira. Ariko ikintu gitangaje gikomeye ni uko Satani nawe akora ibitangaza. Yego, niyo mpamvu Yesu yavuze ngo
Yesu yigishiye aravuga ati hari abantu benshi bazanyiyitirira bitirirwa izina ryanjye bazakora ibitangaza n'ibintu bikomeye ndetse n'ibimenyetso bitangaje ati ntimuzamukurikire bati se tuzabwirwa n'iki ukora ibitangaza ayobowe n'Imana no kubitangaza ari Satani umukoresha aravuga ngo muzabarera ku mbuto zabo ushaka kumenya umuntu ukoreshwa n'Imana ibitangaza by'ukuri azareba imbuto yera imbuto yera zihita zimusobanurira niba ibyo akora biva ku Mana ariko bisobanuye ko ibitangaza aho biri kuba ntihasobanurira ngo hari ububyutse ariko icyitonderwa aho ububyutse buri ibitangaza biraba kuravuze ngo dore ibimenyetso bizagumana n'abizera bazirukana abadayimoni bazarya uburozi bazakanika inzoga na sikorupiyo bazarambika ibiganza ku barwayi ibyo rero ububyutse buje itangaza biraba ahubwo ntabwo ibitangaza turi kubona bisobanura ububyutse kuko bashobora gukora ibitangaza bafite imbaraga z'umwijima ziri kubakoresha ubwo rero musobanura ububyutse warubajije noneho nkaba navuga ibimenyetso bigaragaza ububyutse mbere yuko tugera ku bimenyetso pastor hano ibitangaza birakoretse dusanze ibitangaza ntabwo bisobanura ububyutse ariko mu bubyutse ibitangaza biraba ibyo bitangaza byombi kubitandukanya pastor biroroshye ubu ukuntu aho bitandukanira ibitangaza biba nta bubyutse ababikora bavuga ababikora babyishyiraho ni ukuvuga ngo abantu bakora ibitangaza bari bonyine ariko iyo ububyutse ibitangaza biza mu bubyutse ni bya bindi umuntu adategura ntagatanga amatangazo ngo muzaze ibitangaza ibiganza bishyushye ngo hari umukozi Imana udasanzwe bifite bikwereka ko ntabwo hari umuntu nyine ntabwo ari Imana ihari ashobora kugira ibyo ngibyo yavuze bikaba ariko mu bubyutse umuntu agenda yiteguye ko Imana iza kumukoresha kuko abantu bose bahabwa impano nicyo berekanaho umwuka reka ngo Petero agiye usengero irembo ryitwa ryiza ntiyagiteguye kuza gukiza umuntu wari ubana n'ubumuga ariko yageze ahantu ngo aramusaba Petero na Yohana yego ngo maze baramubwira ngo dutumbire icyo dufite ngagira ngo baramuha amafaranga bati dufite ifeza n'izahabu taguye icyo dufite igiki ikintu bagendana haguruka uhaguruka ugende ngo kimara guhaguruka ngo abantu baza kuzana impano zo kubaha amakado ngo bashanyagura imyenda ba Petero bati biragatsindwa sitwe kuki mudutumbira nk'aho ari twebwe ibitangaza bikozwe n'Imana byitirirwa Imana ibikozwe n'abantu bikitwa iby'abantu ubwo rero bitandukanira kandi abo bantu babikora imbaraga zibakoresha tuza ari izande ariko imbuto bera ni zihe no gutanga amatangazo yonyine ngo muzaze gufata igitangaza cyawe ibitangaza biramanitse ngo umuntu azaba yaje ntuzire kujya kubaza ibindi ubwo iki ngiki uhita umenya ngo uwo muntu nataza nta Mana ihari nta Mana iza kuko urumva yavuze ngo uwo muntu azabaje gukora ibitangaza yaje ntuzakererwe mbese nuvuga ko ibitangaza rero bifite mu ntoki waraza bifite n'ubikora ariko Imana mu buryo bw'umwuka ikora uko ishaka naguha urugero Pawulo yego yuzuye umwuka wera agera ku rwego ibitangaza biba atabimenye kandi bimuturutseho ngo bafataga imyenda siko bivuga bagakoza ku mubiri we yego bakayitwara kwa muganga ubwo se gize ngo yabaga yabisengeye ntigeze bavuga ejo muzaze ibitambaro byanyu mugozeho wazana umuntu umwe kino gihe cyacu tukamenya ko ukojeje agatambaro kuri we kakura abantu mu bitaro wamuhanga ku gatambaro kamuyakuyeyo no kumugeraho byaba bitoroshye aho ariko munazana amazi yo mu Isiraheli yo muri Yorodani amazi yavomye mu mugezi n'amavuta yerayo ati muzanye nyabasukeho ukabona niteka mutwe kuyora umucanga kawuza umucanga yayizanye ati mfite ibikuta nubatse ukabona kuko abantu bararushye baragowe ariko na Yesu ubwe yigeze ajya kwa Yayiro umugore amuturuka inyuma akora ku mwenda we ntabwo yisize atanga amatangazo ngo muzaze muri bitangaza ahubwo umuntu yarizeraga bikamubera uko yizeye ni ukuvuga rero ngo iyo ububyutse bwaje haba ibitangaza bitabarika kandi bigira umuntu byitirirwa bijya ku Mana n'umuntu w'Imana bimujeho ntabwo abyishyiraho ngo bamuramye bamuhe amakado ariko kino gihe yararangiza ati ndakugijije tunyishyura ituro ndaguhanuriye hita ushyira hano ituro rya Isaka n'ibitambo nk'ibyo byo kubeshya beshya cyangwa avuga ati mbere yuko nguhanurira ndabizi neza ko ibyo mvuga biba banzu yazanye hano ibyo byo nabo bantu rero ntandukanya ibitangaza byitirirwa abantu n'iby'Imana ikora umuntu Imana ikoresha ibitangaza mu bubyutse icyambere nta Imana ikoresha ibirenze ibyo atekereza ko si ubikora icya kabiri ntabwo bamuha amaturo ngo mukomere amashinga byemere kuko atavuye mu rugo abizi ahita ahakana Petero ati muramenye mwe gushanyagura imyenda yanyu mugira ngo nitwe twabikoze ntabwo ari twebwe urya mwishe mukamubamba niwe ukoze bimureba
no kuri pantekote bahise bavuga ati ntabwo ari twebwe ariko dushaka ko tuvuga ubutumwa, baduha amashyi, turirimbe baduha amashyi, duhanure baduhembe. Ibyo bihita byerekana icyo bita ibyo twitega n'ububyutse. Birajijisha rero, bikajijisha, ariko ububyutse buzaza. Ububyutse bumara kuza buzaza uhari, nibwo uzatandukanye ibyo uri kureba, ibyo uzabona rwose kuko ibyo usanzwe uzi n'ibindi. Ariko umenye ko Imana ibigambiriye ubugingo bw'abantu. Ntabwo Yesu yaje gukora ibitangaza. Muri usomye Yohana 20:20, ibice 20:30, haravuga ngo hari n'ibindi bitangaza Yesu yakoze bitanditswe muri Bibiliya. Niko handitse Yohana 20:30. Ariko ibi Yesu yashimye, ibyo twamenye yabikoreye kugira ngo twizere duhabwe ubugingo buhoraho. Afite igitangaza Imana ikora, ntabwo Yesu yaje mu isi muri competition z'ubuzima ngo aze guha abantu amazu, abakiza indwara, kuko hari abagiye barwaye, agenda abantu bakennye. Ntabwo yaje kumara ibibazo byo muri ubu buzima, ahubwo agenda ashaka ikintu yakurobesha, kuroba. Urumva dushobora kuroba ifi, ugomba gushaka dushyiraho gatuma ifi iza. Ibitangaza Imana ikora ni bigenewe gutuma Imana iguhamagara iciye mu kintu wumva, rangaje wumva ni ikibazo ufite. Ni ukuvuga ngo niba ufite ikibazo cy'ubukene, Imana ishobora gukiza ubukene bwawe ikanabuvugaho itagambiriye kumara ubukene, kuko n'ubundi ntiyaje kubumara, igira ngo guhabwa ubugingo, ikuronke. Kureba Petero babuza amafi mu nyanja, baramubwiye ngo baraye ijoro baroba barayabura, tugita amafaranga. Hanyuma Yesu avuga ati mutere iburyo, baratera babona ifi nyinshi. Zibaye nyinshi bakoze ibintu bibiri. Cya mbere ngo barimbuje ubundi bwato ngo bazishyiremo ko zari nyinshi, ariko bageze mu musozi barazita, baramukurikira. Numva byabatangiye bashaka amafi, baranayabura. Aho abonekeye baravuga ati nagende, bati dukurikire utanga amafi. Ibitangaza Imana ikorera abantu ni ukugira ngo bamenye Imana, ariko ntabwo Imana ibereyeho kwirirwa ikora ibitangaza, kuko hari n'ibitangaza, hari n'ibibazo dufite bikemurwa n'igihugu bidasaba Imana. Njyewe nawe urabizi, iki gihugu cy'u Rwanda reka nicyo turi kuvugiramo. Hari ibibazo igihugu cy'u Rwanda byakemuye. Igihugu cy'u Rwanda uko genda gitera imbere, hari ibibazo gikemura bitagisaba gusengerwa. Ubwacyo bigiye ubu na igihugu kibikemura. Hari mu bihugu byateye imbere, hari ibibazo bimwe ubona bakemura bidasabye n'Imana. Hari n'ibitakiri ibibazo kuri. Urumva rero Imana igiye kugira muri competition, kameme cyabiri kibazo ifite. Imana ijya guhangana n'abagenda mu ndege no mu mato. Imana yakoze ukwezi igakora inyenyeri, yagiye kuvugana n'umuntu agiye ku nyenyeri, wagiye ku nyenyeri, Imana igiye kuri ifite umwanya w'ibyo bintu. Igitangaza gikomeye ni ukubona umunyabyaha akizwa. Imana ikora igitangaza ku buzima bwacu, umunyabyaha bakizwa. Ariko biba bitangaza bindi ntabwo byita ku bugingo bw'abantu. Bijya wazo ubaza ngo ugiye gutangaza bimeze bitandukanye. Byita hari ibyikoze, hari ibyiremye, hari ibyizuye, iraguteruye ikujyanye mu mahanga. None ukanibaza abo mu mahanga bo barahanurirwa iki? Ngo iguhaye viza igize ite? Nyina yiguhaye none wowe ujyaho barabahanurira. Barababwira iki? Urumva ni ikibazo cyo. Noneho rero hari abantu bafashe ubwo butumwa bw'imibereho, badufatikanya n'amateka, badufatikanya n'ubukoroni, kuko ubukoroni bwatumye dutekereza ko abari badukoronije baturusha banezerewe baba mu ijuru, kandi ni ngorwa niba ari abantu bagowe kwisi. Warahabaye urabizi. Ni abantu bababaje. Ni ukuvuga rero ntabwo Imana yafata abantu b'ingorwa benda gupfa ngo ijye ivuga kujya kurindagira, ahubwo kubera ko imitekerereze yacu ari kwivuga, tuba dufite ubuzima bugoye ku buryo mu bisakanura ibijyanye biri kavuga ngo bazashaka abigisha bahuje n'irari ry'abantu. Umuntu agacunga ikibazo mfite nkacyo yigishaho, akenshi asengera. Ariko ikibazo dufite gikomeye ni ugukonja. Niba mvuga ari ububyutse ngo babwumve, niba rero twarangije kuri akomeza kuvuga ibimenyetso ni byinshi, ariko reka mvuge kimwe abantu bahuriyeho. Ahantu hose abaye ububyutse abantu barihana, kandi bihana byo bita mu Giswahili bita hazarani. Hazarani no kwihana ku mugaragaro, ntabwo bigutera isoni. Zakayo ntabwo uvuga ngo ngende umutegetsi, ngende umuyobozi, ngende narize, mfite imodoka, mfite icyubahiro, hari groupe tubanamo, abantu dukorana mu kazi babyumvise. Iyo nta bubyutse nyine ubara imibare, haba kwihana kujyanye n'imibare. Ese abandi bambonye, ese abantu biyubashye nkatwe. Ariko iyo ubyutse bwaje kuri Zakayo, yoruruka mu giti vuba, aca bugufi, atitaye kuri sosiyete abamo. Kandi Yesu yamugeza mu rugo akavuga ati ntabwo urya ntarihana, abo nambuye. Urumva ko ububyutse no kwihana ntibitandukana, birajyana. Mbese ubwo rero uhise ubona ikibazo cy'isi ifite cy'ibyaha biri mu isi. Kandi ubwo ngubwo bita kwihana, hari abatazi Imana na gato, kuko ububyutse buranduranya. Ububyutse ntabwo ububyutse ikiza cyabwo ntibufata
uwabusabye gusa kuko umwuka wera ni umuyaga uko ushaka ntubona ubona icyo ukoze nuvuga ngo ubyutse buje mufata n'abadashaka gukizwa n'abatabyumva aba bose tubona ngo twabwiriza bakatunanira ikintu cyonyine kibafata izo mbaraga z'Imana zanduranye zigenda gusa zishaka umuntu wese ubona nk'ubu batubwete covid ni ukuyirinda umuntu wese ashobora kuba yirwaye mpamvu udupfukamunwa ntiwamenya uyirwaye n'utayirwaye ubyutse rero baragenda bukajya bwandura kuruta covid bukandura bati uhinge burafashwe bukamufata umuntu ari mu murima ngewe njya Imana ariko Mana iyi covid isimbuza umwuka wera ajya afata abantu mu matagisi kandi muri taxi mwicaye muri bake bitabafata ni ukuvuga ngo akwiye kuza umwuka wera urusha imbaraga covid ku buryo abantu bafatwa babishaka batabishaka umva rero iki impamvu Imana ishaka ko azubyutse nuko abo utabwiriza umwuka ikirere kimaze gufatwa ikirere cy'umwuka wera barafatwa batabishaka ariko ikintu gikomeye bahuriraho ni ukwihana ngira ngo leta bisubiza cya kibazo pastor twatanye tuvuga ko ibihe byiza byo ntibihana yego ibihe byiza dushobora ibihe byiza twihane kuko twabibayemo n'ubu dushobora gukora amaterano tugataha dufite ibyaha kandi ibihe byiza dushobora kubirema bidaciye mu ijambo ry'Imana kuko umuntu yaza akora ku indirimbo isanzwe iyo bitasekira indirimbo yo hanze itari mu Imana umuntu ukabona abantu bahurira burya baba bafashijwe ikipe yakina igatsinda igitego abantu bagafashwa bakajya bakora ibindi bakajugunya hari nagiye mbona bamwe batsinda amakipe bagafata inzoga bakazigura bakajya boga inzoga bakazimenaho burya babaga ibihe byiza rero ni ibintu ukora ku mbaraga y'umutima akazamuka ariko ububyutse bwo bujya urarira nta muntu wo mu bubyutse umera gutyo ahubwo ikintu cya mbere abona aribona akabona ibyaha bye akarira akaboroga kuko atari yizi akababazwa n'uko asa kandi Imana iba yamuje reba Yesaya Yesaya yari umuhanuzi yego yari yaraguye bwe Yesaya yari umunyepolitiki Yesaya yakoraga ibintu by'ububanyi n'amahanga yari minisitiri w'ububanyi n'amahanga kuko yari wo mu ngoma za cyane bisaba akabeshya akazi yakoraga kari akazi gatuma ntakura afite bitewe n'akazi yakoraga kandi ari umurokore waguye Imana iravuga ati uyu muntu ikintu atazi ntabwo yigeze ambona Imana imwereka protokole ayibonye iravuga ati mbonye ishyano ngize ibyago mbonye Imana ndi umunyaminwa yanduye kandi ari umuhanuzi arangije Imana ivuga ati ubwo wimenye tugipfuye ukoze umuriro ku munwa we uwo muriro ni umwuka wera hanyuma aravuga ngo ntumane hano ntiyasubiye muri bya bintu tugiye kureba Mose ahuye n'Imana mu gihuru cyari gihuru asanga aragiramo kuko kimaze kwakatindiye kubonesha agiye agita ishyano akegereye ati kwetura inkweto kuko aho uhagaze arahera umuriro wari watse aho ngaho Mose asanga haragira nuvuga ngo ibi ngibi turimo twita ko nta byaha iyo umuriro watse ijwi riravuga ati kura n'inkweto waramenyereye kuramo kandi nawe ugakuramo utazuyaje kuko ijwi riravuga igihuru ntabwo gute igihuru gikongoka ntikirangire kiri kwa tugiye kwa Gideyoni yaramubwiye ati kugira ngo Midiyani bashobore genda ushaka imuri ushe mu bibindi ibindi ni imitima yacu n'amakondera ibibindi ni imitima izo muri n'umwuka wera ujya mu mitima tukagenda tukaragiza abadahimoni afete ububyutse yo buje buza ari kwihana tujya kwa Eliya agiye guhamagara ububyutse uzi ko yamaze gusana igicaniro ntabwo umuriro wapfuye kuza ibi ngibi byose mubona twigira inzangano amatiku urusaku n'akamo yubyutse buje uravuga uti mbanze nsana igicaniro nandikeho amabuye 12 y'Abisirayeli batatanye ntabwo umuriro ushobora kwaka na rimwe yamabuye yatatanye atagarutse hatabanje gusa ugiye muri Ezekiyeli usanga amagufa yari yarumagaye umwuka waje ntabwo ni process umwuka ni kubyutse ni process wahabaje guhuha umuyaga ariko uya muyaga uwe basabye umuntu hano Imana ishaka amagufa aregerana hako ntabwo byari birangiye ubu rero ngendeba ikintu bura cyatubaye haya madini bura yegeranije amagufa buri ubutumwa twavuze amagufa yegeranye ariko abayobozi b'amadini bagize ngo naho twagiraga amfete ni process kwegeranya abantu kwegeranya korari gahura icyo ni kimwe ariko nabigiranyije ishusho yabo ni yiyi amagufa aregerana yegeranye ongera uhanure araterana abaskeleti nabwo ntibyari birangiye orongerera hanura ngabona hajyaho imitsi arongerera hanura hajyaho inyama arangije abona wa muntu abaye umuntu utagira ubuzima ariko hari dufite rero abantu twegeranije tubahuriza mu nsengero turabegeranya turatwa amaturo turababesha ariko b'imirambo bapfuye bamagufa yumye kandi ikintu cyabiteye twahanuye ko Imana idashaka
yaravuze ngo mpanura uko ntegetswe kugira ngo ububyutse buze. Hagoye kuboneka abantu badatekereza uko baza kuvuga, badatekereza uko baza kuririmba, tudatekereza utuntu turyoshya mpanura uko ntegetswe, ngo umwuka yinjira muri ya mirambo, ngo babona bahinduka abantu bazima. Bivuga yuko rero amadini yegeranyije abantu, ariko abegeranya basa gute imbere y'Imana. Imana ikabona ari intumbi muri Laodikiya. Yaramubwiye ryari itorero. Itorero rya Laodikiya si itorero. Yavuga ngo usa nkaho uriho, usa nkaho utunganiwe, ariko uri intumbi, uri umutindi, uri impumyi, n'ibintu bamwise. Ubwo rero ububyutse icyo buza gukora bufata wa muntu, b'abantu begeranijwe, bahuriye mu makorali, bahuriye mu biki, bakagira ubuzima, bakajya mu muhamagaro w'Imana. Kwihana rero habanza kwihana. Ikindi mu bubyutse kibaho kubyuka kw'abaguye. Hari abantu baguye, twavuze abantu bihana batazi Imana na gato. Yego. Cyo ni cyiciro kimwe, batazi namba, kuko ubyutse buranduranye, bufata agace. Bari mu bihugu by'Abayisilamu abantu bajya batinya, hari ubona tuzi ko ntabavuga ubutumwa, ariko ubyutse bwaje bari n'imisigiti bavuga mu ndimi nshya, tibisaba kubanza kubatizwa. Kare bariya bise ubona bihugu by'Abayisilamu bitazi Yesu, suko bamwanga se bamuzi. Hari Imana yajya mwabira bihugu bakavuga mu ndimi nshya kuzuza Umwuka Wera. Ni imbaraga batarwana nazo ngo zishobore. Umuyaga se wawurasa ko ntibazi aho zivuye, ntibazi. Hakaba icyiciro cya kabiri cy'abaguye. Abaguye, hari abaguye b'ibice bibiri. Hari abaguye hanze tuzi twese tubona bagenda barabivuyemo. Yego. Nawe ubwe hari igihe muhora abwira ati naraguye, nawe akabyemera. Ariko abo ntacyo batwaye, barabazaza vuba. Twese uravuze ngo indaya zizabatanga kwinjira mu bwami n'amabandi. Abantu baguye mu nsengero. Buriya niba ari abantu baguye kubwiriza, ni abantu baguye mu nsengero. Bageze mu nsengero none abaguye mu nshingano. Hari kugwa mu rusengero nk'umukirisitu, no kugwa mu nshingano. Rero urumva yuko uri umuyobozi, kwihana birakugora, kuko ugwambaye umwanda w'akazi, ugomba guhesha abantu umugisha. Biragoye rero kubwira abantu ngo bene data nubwo mubona ngenda naraguye, ariko ubyutse nibuza abantu bazavuga ukuri, avuga ati nubwo mubona ngenda sindiho, azabwiza abantu ukuri. Nta muntu wakwihana ari mu nshingano, atitaye ku nshingano n'icyubahiro afite imbere yabo. N'ibindi bintu hari n'igihe ujya muri community bavuga ati dore uko umuntu avuga yaba ari umuyobozi, hari urwego umuntu ageramo akavuga gutya, hari ukuntu umuntu abigenza, ukiga diplomasi na demagogie, ibintu byo kuvuga ibitakuri ku mutima. Iyo byutse buje abantu ntibaba bakiri ku migenzo n'imihango babategetse. Hari abaguye mu nsengero, kandi Yesu abavugaho yaravuze ngo yaje kumenyesha ngo kuvana kubohora imbohe. Iyo tuvuga imbohe, abantu bagira ngo Satani yaboshye gusa. Hari n'izaboshywe n'amadini, imigenzo. Niba ari ikintu gikomeye, umuntu ashobora gukora ibyaha byose, ariko imigenzo w'idini akawita gukiranuka, kuko imigenzo iroroshye. Gukizwa biravuna, ariko imigenzo iroroshye. Imigenzo ikabaho umuntu yayubahiriza, akumva ko akiranutse. Ubwo wakoze ibi ijuru nariguhaye, ariko umwuka aje abohora abantu iyo migozi. Hari abandi rero ikindi kintu kiba kubyutse ni ukuzura umwuka wera, no kubatswa umwuka wera, no kuwuzura, no kuvuga mu ndimi nshya. Kuvuga mu ndimi nshya, kuzura umwuka wera, kubatizwamo, ni ibintu byose wakumva ari nk'ikintu kimwe, ariko ni ibintu bitandukanye. Kubatswa umwuka wera umuntu abatizwa rimwe, ni rimwe nyine, ariko kuzuzwa umwuka wera abo twabanye mu bushize barabisobanukiwe. Igihe cyose umva icyiza cyiza y'ububyutse bwabaye, ibihe byiza byagombye gusiga abantu bari kuvuga mu ndimi nshya. Bya bihe byiza twabonye twavuze. Yego. Ariko iby'ubu ngubu ni akamo, ni amashyi, ni ibinyuguri, ingoma nyinshi, kamo, urusaku, imiziki. Kandi ho ibihe byiza turabirema ubu. Twe niko tubyiremera, ntabwo biremwa n'umwuka. Ko ngiye nshobora kugira ngo ngiye gushaka indirimbo, nshake nkawe wo muririmbyi uzi abatekinisiye bamumizisiye, ushobora guhamagara wowe urajya ku ngoma, urajya kuri ukagira bandi uzi neza kuri neza ku indirimbo bayizamura, ukumva bayisemo ibirungo, ku birungo irafatika. Shana n'abantu batatu, ari ugasanga ibyo bihe byiza mwabiremye, ni ibintu mwaremye ku buryo abo bantu badahari. Uzarebe turi nko kuririmba, umuriro ukagenda bitabihagarara. Ngo ni ibihe byiza biremwa n'umuriro n'iki, dukeneye rero bikagenda, umuriro wagenda nabyo bikagenda, byagaruka tukaturabiza. Nawe ati indirimbo yayishe rwose. Mu bubyutse ntabwo habamo amajwi ngo ijwi ryazamutse ngo ni ryiza. Nta muntu ukeneye kumenya
donc melody injyana Nziza. ahubwo amagambo kuko ikiri mu ndirimbo ni amagambo ibindi bitari amagambo ni ibirungo oui True. uvuze nkunda kumva amakuru y'umurwa uko waririmba wihuta gake nta kintu special kirimo uretse content y'amagambo irimo mu bubyutse rero amagambo agira ubuzima ahinduka imbuto ariko ibihe byiza dufata tutitaye ku magambo arimo niyo mpamvu usanga indirimbo zose abantu bazibyina indirimbo zose zaba iz'agahinda zaba iz'umunezero zose ni ugukubita amajwi kuko amagambo ntibayarebye ntacyo amagambo ntagarika ntabwo tubatekerezaho niyo mpamvu rero ko ububyutse buje tuvuga mu ndimi nshya tukuzura umwuka wera kandi twarangiza tugahinduka abantu bashya Yeah. akandi nabonye mu bubyutse hari abantu kwiyegurira imana kwiyegurira imana kwiyegurira imana aba wenda mwene data turi kuvugana urimo arabika n'abandi Faustin azabaza amateka y'abasuwedo baje muri Afurika wari uzi ko hari ibyo amatike bita one way ni uvuga ngo no return way ni uvuga ngo ushobora itike ifitemo kugenda ugaruka kugenda akenshi abagenda mu ndege niko zigurwa abazanye ubutumwa rero babitaga ba one way uzi icyo bishatse kuvuga nta gahunda ugaruka bafite byo gusubira iyo bavuye hari n'abatubwiye ko baguraga babajisha kuko bari baje ahantu muri Afurika hataba imbaho batariga kubaza yazanaga n'imbaho za serikeyi yitwazaga serikeyi ko yari azi ko yagiye nta hantu haba amasanduku noneho bakitwaza muri bagaje yayanagamo n'imbaho zizakora serikeyi bazamushyinguramo ibyo niko byagenze ko nta gahunda ugaruka bafite burya niko baje ibyo bita kwiyegurira imana baje badasubirayo kuko baje hari malaria nyinshi kandi malaria ntiyabaga iwabo kuko iwabo hakonja na malaria ntijya ahantu hakonje imiburo yo muza uvira uzabaza ibituro birimo uvira byaguye iyo bagwa ko ntibagomba gukira ariko bari banezerewe kuko babyaye umuntu mu mwuka ntabwo isi yari ikiri iwabo muhebura yaravuze ngo ndetse isi ntiyari ikwiye ko yitwa iyabo ngo bahoraga bazerera mu bihanamanga ngo basa nk'aho bakiriweho iteka bari urw'amenyo ku isi ndashaka kubwira ko yumvitse buje abantu bahinduka biyegurira imana abantu bikaba abakozi b'imana babeshya abantu bari mu mirimo y'imana kubera inyungu bafitemo ariko byutse buje bujyana abantu mu muhamagaro neza donc afite tujya muri umuntu yinjira muri parikingi yiwe kuko Paulo arasatse bavuga ngo umuntu ubanure Paulo nabyo abakora umurimo wanjye ubu byutse bufata abantu bukabajyana mu muhamagaro kandi kwese akamenya impano ye kandi gakora neza kandi habakeneye ko ashima tabakeneye ibihembo cyangwa amashyi urumva ariko turabikeneye ikindi ubyitseho bwaje haza urukundo rutagira uburyarya urukundo ariko ukuyemo uburyarya rw'umwimerere rw'uburyarya rufite rw'uburyarya rw'abanyarwanda rw'abanyafurika demagogyo ko kurenzaho ariko urukundo rutagira uburyarya ugakunda imana n'abantu ibyo bizaza iyo ubyitse bwaje urukundo ruraza iyo ubyitse bwaje abantu basoma Bibiliya ikabaryohera ijambo ry'Imana ntibajya bavuga ngo ninde uzaza kwigisha umuntu utumerere nyanaka ngo bashyire amafoto ku nkuta kugira ngo bamenye uzaza iyo ubyutse bwaje ijambo usomye ryose rirakuryohera cyangwa umuntu wigisha yaza ahagarara imbere aho gatuye ntabwo yigisha neza twisohora ntazagaruke ntagadufasha iyo ntabwo nyine dutoranya abaza n'abafashwa n'abasubirayo n'abagezweho n'indirimbo z'amakorari buriya abaririmbyi bacu bafite ikibazo ariko batamenye buriya kubera ko tutakivuga ubutumwa kuko afite buriya ivugabutumwa mu ndirimbo ko tubwiriza abantu bamwe ubutumwa tuvuga ahantu hamwe korari ikaba ahantu hamwe itagira ahandi ijya ubwo ndi muri mission kuko iyo utagiye muri mission ntabwo Imana iguha ibikoresho byo muri mission biriya bintu tuba dukora rero dukora ku marangamutima y'abantu kuko afite hariya ntabwo nk'Imana dutumye bisaba nkibaza abantu bandi imbere zari iyo umuntu wari umuhanzi aba afite abantu bamukunda hari igihe bamutegeka n'indirimbo aririmba n'utaririmbiye urabutaraza noneho ikibazo nibaza none ko iyo ndirimbo muyizi mwaretse nkazana iyo mutazi iyo muzi n'amagambo yayo ariko kubera ko baguye ndimo vuga abantu baguye mu rusengero twaguye mu rusengero biba ngombwa yuko turirimbiriye twigishiye suramo ya magambo kubera ko twararangiye nta gishasha turacyashaka kugendera ku byahise byigeze kudufasha kera kuko ubu nta bishasha bihari noneho nta bubyutse buhari nk'ubu abantu benshi iyo babajije ibihe byiza batekereza n'ibya kera bashobora gusaba ibihe byiza bishyashya ariko ibintu Imana izazana ntabwo izazana ibintu tuzi
imana izana ibintu tutigeze tukumva n'umuntu batigishije batanavuze, ikora ibintu bitaranditse muri bibiliya birenze ibyanditse. Pastor, tukiri aho muri iki gihe sinzi niba namwe mujya mubyumva, bamwe mu bakunda gusengera ububyutse wumva mu isengesho hagarukamo ngo dusubize ibihe nk'ibya mbere, ngo tube uko twari tumeze kera, nk'uko twari tumeze kera. baba barimo basubira mu magambo y'Abisiraheli igihe barajyaga i Babuloni, kuko baragiye bamara imyaka 70 urusengero rwarasenyutse. Noneho rero ngo bafataga inanga zabo bakazimanika, kuko banga kuririmba indirimbo z'Imana mu mahanga. Bakubwira Imana ngo nitwongera kuririmbira hano i Babuloni kuri iyi migezi, ururimi rwacu ngo kazafatane. Barimo bibuka Imana yabo yabaga i Yerusalemu gusa. Noneho ikindi Daniel ajya asenga yerekeje Yerusalemu. Baje kubaka urusengero ngo abasaza bararize n'abasore barishimye, kuko abasaza babonye iyo myubakire idasa n'iya mbere. Hanyuma abasore bavuga ati kingeze nuko tubonye bidufasha. Abasaza batari ko twe dukurikije. Umva ni ukuvuga ngo dufite abantu bakoresha icyo bita iyo retroviseur. Mu modoka y'ugenda twaye imodoka ibirahure bireba inyuma, kwereka inyuma uko hameze. Uzi impamvu ugomba kumva ikibazo aho kiri. Ikibazo ni uko tumaze imyaka myinshi tudafite ikintu cyiza tubona, tumaze iminsi tubona ibintu bibi gusa. Noneho rero tukabona abasaza tubera ngo hari ibintu byiza byigeze kubaho bya kwa Gideyoni. Yabwiye Imana ngo ese ngo ibyo Abisirayeli batubwira basokuru batubwira bibahe, iyo Mana bagije mu nyanja itukura ngibakwande. Afite Imana ubu kino gihe ibaza nk'abana bavuze kino gihe bakuva induru gusa muri media, ibinyamakuru bivuga ngo si ibintu bibi, ubu bagakura ari byo bumva gusa. Zebe n'inkuru zose ni biracitse, inkuru yeriho iracitse n'isomwa. Inkuru negative niyo isomwa n'irebwa. Noneho rero kubera abantu benshi babe muri ubwo buzima, imbere hahari ntago bahabona, barimo bahitamo kuvuga bati mukoreshe retroviseur muri 80 muri 73 muri 50 na kangahe, tukajya muri Texas, tukajya muri Amerika, tukajya ku Yerusalemu. Ariko ikibazo twibaza, ese hazaza ibihe nk'ibya kera nyine babisengera? Ugeze ibihe bya kera n'icyo byamara kino gihe, uba bitekerezeho. Kera ibyo bihe byazaga nta media zihari, byazaga bavuga bo tumanga no ntaba hari ibi byose dufite by'ikoranabuhanga n'ayisigeze n'indege zigenda n'ibiki. Haje ubyutse nk'ubwa kera ntacyo bwamara, hakeneye ubyutse burenga tekinoloji iriho uyu munsi, kuko uvuze ngo nakize malaria bagati malaria barayivura kwa muganga, nta birenze rwose, nta bitangaza kirimo. Hari ibitangaza bavuga ntibe bigikora, ataruka atari byo. Ahubwo igihe byakoze nta yindi solution yari ihari, hakwiye kuza ibintu bisumba ibyo dufite. Niki cyakomeza abantu bari hubu? Niki wakora? Niki wavuga kugira ngo abantu bo muri siècle bemere ko ari Imana? Niyo mpamvu rero hakwiye hazaza ibintu bireponda ku kibazo kiri hubu. Yari abantu iteruro ryaguye ntirija rireba icyo Imana yakora ejo, ahubwo bajya guhamagara ibya kera bitazagaruka ngo ari iby'Imana izana idashobora kubikora. Ni ukuvuga ngo rero isengesho ubundi ryagombye kuba ko iduha ibihe bishya. No, udepande kote yacu none. Kuko irayifite. Ntabwo Imana ntabwo ari y'abapfuye, n'Imana y'abariho none. Ko birivuga. Ni ukuvuga ngo abantu dukeneye, kandi urugero rworoshye, inyanja itukura ntabwo wasubirayo kuyinyuramo niba uri umwana. Numva bayinyuzemo barapfa. None abana barimo babaza bati ni gute inyanja mwayiciyemo? Ubwo se birasaba ko dusubira mu nyanja ngo dusubire muri Egiputa? Ahubwo Imana irafata Yorodani kuko ariyo tugezeho. Ayo tugezeho. Yorodani ku manywa itandukane mu ihinga, n'isarura amazi yereza inkombe. Abana bavuga ati ibi tubonye koko na bya bindi byabaye, nibyo byerekana ko ibyo mwatubwiye ari byo. Hakeneye ibimenyetso bifatika none byo muri tekinoloji. Abana biga ku makompiyuta, abana bareba amafilime, abantu muri siècle, ni igiki cyakora ku mitima yabo bakemera ko Imana ihari. Naho abasaza ba kera ko bati ntabwo ibihe byiza ni ibya kera, tujye kubihamagara bize, ntabwo bizaza. Ntabwo bizagaruka. Hazaza ibihe bireponda ku kibazo. Hari ibintu bitazagaruka mu Rwanda, hari ibintu bitazagaruka. Hari n'umuntu wazana mu Rwanda akareba ukuntu rumeze ntamenye n'inzira imujyana. Uri kubwira se ngo ibihe byiza birata? Ibihe byiza kuri bona kwikorera ingoma ku mutwe n'amapendo.
none muri piano harimo amapendo n'ingoma niyo sosha kuvuga ko ibihe byiza kuri yo kandi amacegerezo bikaba iri hano icyuma kimwe kirimo ibintu yose yakoreshaga harimo gitari harimo piano harimo n'imiduri icyuma cyose yacuruza kirimo urabona umuntu ngo ibihe byiza ngo uko yavaga cyangwa ngo ajya igitarama niko bahita n'amaguru agiye mu giterane none si impamvu ko nta modoka yabaga nta n'umuhanda arinda ajya gushya amaguru yateza akagenda hari ibintu bari gusaba bitazagaruka hazaza ibijyanye naho ibya kera byabafashije mu gihe cya kera niyo mpamvu usanga bibiliya iri kuri computer uvuze rero ngo biri kuri computer ngo ntago ari ibihe byiza ni ukuvuga ko ikibazo ufite ndetse tuvuze ari kureberamo ubu ngubu kwandika ntibacyanikisha ikaramu n'amakompiyuta barohereza ubutumwa bakoresha amateraniro kuri WhatsApp kuri za audio kuri za video ubu turi mu iteraniro ry'abantu tutazi ukuntu bangana ni ukuvuga ngo Yesu yaza kuba mu gihe cyabayeho hari amahirwe nk'aya za kamera tuba tufite ibintu biri live cyo mu gihe cye ni ukuvuga rero n'amareferanse agaragara bishaka kuvuga rero ko ibihe biza ni ibihe bya kera kuri twebwe ntacyo bituma ariko ntabyo tuzi abana ba kino gihe abari generation none Imana isure abantu muri kino gihe igihe turimo cy'ikoranabuhanga igihe kirimo cyo gusuzugura Imana igihe kirimo cy'abantu bagenda bambaye ubusa ububyutse bugomba kuza gusubiza ikibazo kiriho none ikibazo kiriho none nicyo ukwiye kuza gusubiza apari ikibazo cya kera cyarangiye kuko ibya kera ngira ngo ntacyo byakorana n'ibihe biri nabireba ngo ibya kera ni mubyibuke niko ngiro gukora ikintu gishya ngo ibya kera ndarema ikintu gishya mutigeze mwumva Imana izana ububyutse abantu batigeze kubona n'umunsi n'umwe izana ububyutse busubiza ikibazo dufite ubwo rero niyo mvuga ko abantu bakunda ijambo ry'Imana hakabaho n'icyo bita mission kujya mu ivugabutumwa buriya ntabwo tuvuga ubutumwa kuko ubutumwa tubwira umutabuzi message ushyira ntabwo wazana message mfite uzanye message neza tamwe oya ibyo ndabizi tubwira n'ubutumwa wivunika ihindura nk'ubu ngiye nakoze message kayiguha kavuga ufite amakuru vitani oya ngihore ndabufite igisigaye abantu ubutumwa rufite ariko buri inactive budakora ariko nk'ubu dufite ibihugu bitazi Yesu ibihugu byinshi bitazi Yesu bitazi batanamwumva bazi noneho kina barokora nabakora kwitwara nabi hari nabaza barokora nk'abantu babi gusa ariko hazaboneka abantu bajya mu bihugu bitazi Yesu kandi bazagenda batiteguye kubaho ba one way ndagiye nimpa nzapfe asezere abajyara hasi Pastor ubu bubyutse umuntu ashobora kubigiramo uruhare kugira ngo bube cyangwa n'Imana ibitekereza gusa irebye igihe isirimo ni icyifuzo cy'Imana nasomye ijambo ry'Imana muri Yohana ibice byaho 7:3-7 sanga ububyutse barategurwa dushaka kugira uruhare mu bubyutse ni ukuvuga ngo ba nyiri guhabwa ububyutse bashobora kubigiramo uruhare twebwe turamutse kuko impamvu bitegurwa nabisomye hehe 7:3 muri Yohana haravuga ngo ku munsi uheruka w'iyo minsi ari wo minsi rutindi Yesu ahagarara aravuga cyane umuntu nagira inyota aza aho Yesu ari ngumwizera ngo imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ari mu mutima ubwo ni ububyutse uri kuvugwa ngo ibyo yabivuze yerekeje ku mwuka wera uwabimwizeraga benda kuzahabwa akwera ataraha umwuka ataraza Yesu arakiri mu mubiri bishaka kuvuga ko rero Yesu yaduhaye invitation aravuga ati hari umuntu ufite inyota naza hondi ikibazo twagize niki twaraje tuza tudafite inyota sinzi rero waho umuntu amazi akayanga bati nta kunywa amazi kwa nta nyota afite ni kibazo dufite iyo tuje mu Mana tuje gushaka iki iyo tugiye mu nsengero tuzadushaka iki iyo tuba ko twahamagawe tuje gukora iki Yesu yaravuze ngo umuntu nagira inyota ntabwo ikibazo kiri kuri Yesu no yavuze ngo umuntu nagira inyota ntabwo yanavuze ngo ngunywe yavuze ngo umuntu aza hondi ni intambwe ya mbere namara kuza ariko nagira inyota azi naza amazi y'ubugingo azatemba ava mu nda ye noneho rero iyo usomye mu ngoma za 2:7 haravuga ngo abantu bitirirwa izina ryanjye ndashaka kuvuga ko ibintu Imana twemereye mbese ni uburenganzira bwacu nibashaka mu maso hanjye bagaca bugufi nzabakiza mbakiriza igihugu kandi mbaha umugisha ububyutse ni projet umuntu yakora ikemera problem cost
amfite ibintu byose ushaka uhari ibyifuzo ufite utarabonera igisubizo kubera ko ikiguzi cyabyo kiri hejuru. ushobora kuba ufite kamera uti mfite amafaranga nagura kamera zakurutiye, wakoresha udashaka atari uko iyo ngiyo utayizi nta kiguzi ufite cyo kwishyura. Kamera wayibona, kamera idasanzwe, ibikoresho bidasanzwe, studio wayubaka, ariko ikiguzi cyabyo nicyo ubura. N'ubyutse rero nabwo burashoboka, ikiguzi kirashoboka. Hari umuntu wabigerageje ni Eliya yabaye mu gihugu cyaguye cya Israheli cyo kwa Ahabu na Yezebeli. Arangije aravuga ati ngewe sinshobora kuguma muri izi ntege nkeya. Aravuga ngo afata umwanzuro, ayabanza akora inyigo kuko iyo ukoze poroje ukora inyigo. Aravuga ngo ubu niki cyamushije abantu, ni iki cyamushije abantu, asanga ari igisubizo. Ati barajya bafite amadepositoire ameze neza mbese ariko ayanje avuga ati inka zirabona ubwatsi, imvura igwira igihe. Uzi ikintu yavuze yagiye kubanza mpagarike ibibarangaza. Nubona ibirangaza abantu birimo bivaho uzahita umenya ikizakurikira. Hajye tubona ibintu birimo byanga tukagira ngo ni Imana, ni ubugome bw'Imana. Iyo yafata icyemezo avuga ati ngiye kubanza mpagarike ibintu, ahagarika biri avuga ngo hagarika systeme y'imvura. Ntiyanahagaritse imvura, yahagaritse systeme ko imvura ishobora gutagwa ikintu kikeza imyaka. Hagarika ikime n'igisa n'ikime n'akantu kose gatuma ubuzima bubaho. Ubwatsi buruma, amapfa aratera biramenyekana. Kandi yari yarangije amenya ko ari ubikoze. Ntabwo mvuze Imana, ni Eliya yabikoze ku buryo Imana imubaza ati ariko se niyo urakora icyaha? Aravuga ati nagize ishyaka ry'umurimo wawe, ntabwo ari kubyihanganira. nabonye nabonye ukuntu babivuyemo, ndeba ukuntu bavuye amasezerano nta mpamvu baragwa, bafata ibigirwamana babyita Imana. Ndangije mfata icyemezo cyo guhagarika imvura. Maze kugifata icyemezo cyo guhagarika imvura, ati ngize umugisha mbona uranyumviye. Uzarya iki? Icyo ni ikiguzi. Guhagarika imvura uzaba kwandi, kutisigiye akagezi kazagutunga. Aravuga ati ngiye icyo nshaka ni uko ubyutse buza, ingaruka bingiraho ntacyo bimbwiye. Aravuga ati kakubwira ikintu ukoreye, tegetse akagezi twose tuzakama sigara kawe kubera ishyaka. Iyo si ishyaka. Ntuzi ko imvura yaguye? Yego. Biriho muri Yakobo akavuga ngo Yakobo 5 ngo Eliya ari umuntu umeze nkanjye. Ubwo bivuze ngo Imana ibonye bayiri yazana yakora igitangaza. Ubu dufite ibintu abantu birata, ibintu abantu bashyira imbere bakavuga ko nta Mana ihari, kubera ko ubwenge burahari, ibisubizo birahari, ariko nayo Imana iri kuzana ibindi bintu bituma ibyo abantu biringiraga byose binduka zero. Kuko icyo bakoze cyose kiremera agahita yumva. Niyo mpamvu abantu birimo nk'ibi ngibi ngeze bwira abantu gusagira Covid ngo ishire ngo hazi ibihe bya mbere ya Covid. Nabwo ntabwo bizagaruka. Ibihe bya mbere ya Covid ntibizigera bigaruka. Wowe uzambwira ikizagaruka? Nta kintu kizigera kigaruka. Icyabaye imbere ya Covid izaba reference. Izaba point donc de référence bwuti Covid imbere ya Covid izashira. Ariko ibizayikurikira ntibisa n'ibyayibanjirije. Abantu barimo babwira Imana ngo nibiveho, ngo tujye gukora, ngo dusubire mu bukwe, ngo mu birori, mu bitaramo. Ayiwe ubwo se Yesu arimo yenda kuza, itorero rigiye kuzamuka, urimo ushaka kuvuga yuko Imana yakora amakosa ko yaduhaye igihe icyo gihe cy'ibitaramo twakibayemo byatumariye iki? Nuvuga ngo nubwira Imana ngizana byabyo twabayemo niki byatwunguye? Imana ntiyakora amakosa ngo garura ibintu bifite akamaro. Ibintu Imana izazana ni ibintu tutari dufite. Ndimo mvuga ko rero ububyutse haramutse habonetse abantu bahuza umutima bakaba bayiriye. Yesu yavuze 3 ko yarazi ko bashobora kubura bakagira icyo basaba bahuje umutima, nzakibaha. Niba nubona akanya gusoma nasomye ijambo ry'Imana ryantangaje riri muri Eliya na Purito muri Luka. Yego. 11:13. Ndacyavuga ku buryo cy'ububyutse bishoboka ko abantu bawe n'ubu ngubu batwumva hazagira abantu babikora. Cyangwa bazabaza abantu bo muri Amerika, abangabo muri Texas, ko n'abana bo muri Bibiliya n'abana bo kuri Biblique bareke baravuga batari ko ntabwo kwiga theology ngo habaye umwuka wera bimaze ikize niba yarabaye kujya ataza. Babwira Imana ati Imana twebwe turashaka kumenya uwo mwuka uracyamugira n'amateka. Imana ibonye inyota yabo irababatiza. N'uyu mwanya bo turi kumwe abantu 3 bashobora kwihuza umutima cyangwa umuntu umwe. Babwira Imana ati Imana ibi bintu sinshaka kwiga theology. Imana ntiyamubwira ngo igihe ntikiragira reka da. Yusomye muri Luka 11:13 haravuga ngo ko muzi guha abana banyu byiza kandi muri babi, so mu ijuru ntazarushaho rwose kubaha umwuka wera ari mu musaba. So wo mu ijuru umwuka wera nuko tumuririmba ako ntitumusaba.
ubundi iyo tugiye kino gihe ibifuza abantu bafite si byo ntibisubizwa, reka tube turetse umwuka wera, Yego. ibindi abantu bafite ntibasubizwa. cyane Twabona umuntu wati nagiye gusenga nurura umusozi, uzi ikitumye bibona, yagiye nyine afite kwizera kandi ibyo asenga bivuga mu mazina. mvuga ngo kwizera niko kwatumye asubizwa ntabwo ari uko. Ngewe nawe mfite nasengeye, mfite nagiye gusengera ndabibona, nawe urabifite, ukabisengera ntabyo ugira, ukagira aho bisengerera ukanabibona. Yesu yaravuze ngo none ko muri babimuze guhawa n'abantu ibyiza, iyo babasabye ibuye, iyo babasabye umugati mubaha ibuye, iyo babasabye ifi mubaha inzoka, ko mutabaguranira mwebwe mukabaha ibyo babasabye. Niho kubwira Imana, nk'Imana itubwiye ngo ese ngiye mwasabye umwuka wera ndamubima. None niba umwana gusaba umugati ukamuha ntumuhibuye, yagusaba ifi ntumuha inzoka, njyewe muzasaba umwuka mbaha igitari umwuka. Yesu avuze amagambo, none namwe muri babi njye ndi mwiza, ariko nubwo muri babi ntimujya muguranira abana banyu, njyewe nzi mu mwuka wera gutama musabye kandi ndi mwiza kubarusha. Bivuze rero ko abantu baramutse bemeye tugasaba umwuka wera, babwire ko ibyo birashoboka guhabwa umwuka wera. Pastor, mu gihe rero ububyutse buje, Yego. abantu reka mbyite ngo gushyira hanze, bararekura bagashyira hanze ibitari bizwi, umuntu akihana ibyaha mutari muzi ko yakora, umuntu akirekura rwose hahandi yambarira ubusa Imana, akavuga ati nari mubi, ibyo natunze byose byavuye mu cyaha runaka mutari muzi, wenda nari umujura, nanyereje imisoro, nagize nte, wenda ndubaka nka Zakayo. Hari igihe rero icyo gihe nko muri iryo teraniro cyangwa se mu baturanyi cyangwa mu nshuti, hari abashobora kumufata nko kubura ubwenge cyangwa kugira ubwenge buke. Ni ukuvuga ngo mu gihe cy'ububyutse hari abagaragara nk'abatagize ubwenge mu gihe bari kwihana cyangwa bari kubohoka, reka mbyiteguye nyine. Ubwo kimwe mu bubyutse cyerekana ko ububyutse bwaje, icyo nyine nukibona mu bimenyetso byerekana ko ububyutse ari bwo, ni uko bakwita izina atari ryo. Kuri Pentekote bavuze ngo iki? Aba basinze ihira yari inzoga banywaga icyo gihe. Noneho rero kandi bivuga cyane ati mu gitondo saa mbiri, niba ture saa mbiri umuntu asinda saa mbiri, kuko abantu bavuga nk'aba ngaba kuri Pentekote ni abasinzi, bavugiraga rimwe. Noneho rero Petero aravuga ati ntabwo twasinze ihira nko mubivuga, kuko ntibanywa mu gitondo, turi mu gitondo ni muratanga banywa nimugoroba. Ati ahubwo wa wundi mwishimuka mu bambana n'ukozi baduhaye ku mwuka wera. Nuko ushaka kuvuga iki? Ubundi iyo ubona ubukristo abantu buba mwaza, ubona hari abantu ubukristo bumwaje, ukabona surtout nk'iyo afite nk'umwanya, afite position cyangwa afite nk'udufaranga, niba ari umuntu ukomeye, ukajya ubona ubukristo aragenda niwe yavuga gake, kuko bitagezweho. Niyo mpamvu akwiye kuza ububyutse kugira ngo wa muntu ababwira ati noneho ibyo gukizwa mu ibanga bivuyemo, njyewe ntandukanye n'amabandi, ntandukanye n'ibyaha. Njye nabonye abantu, umugore akari nk'umugore akabiri, umuntu ukiri mutoya rwose, akabwira umugabo ati ntabwo naba ku mugabo utari uwanjye. Umugabo ati dupfuye iki nawe ko nagushatse? Yego uwa kabiri uzaba gute n'aba bana? Akavuga ati uko nzaba ndi kundeba. Iyo ububyutse bwaje rero umuntu yatura ateteye ku ngaruka bimugiraho. Niyo mpamvu haza izindi imbaraga zindi zo kumubuza no kumuhugura, bakamujyana ku ruhande bati iyo kizwa hari kugira ubwenge. Iyo ububyutse bwaje ntawihana mu bwenge, aravuga ati nije. Zakayo yaravuze ati abo nambuye, ubuke ko ari umuyobozi mukuru ushinga imisoro. Yego. Kuvuga abo wambuye yaragikora akazi, ntabwo yabanje gusezera. Bibiri mwita umukoresha w'ikoro umukuru, yari ifite yamukoresha w'ikoro umukuru kandi umutunzi. Umve ntabwo yari afite n'abagaragu n'abagaburira. Noneho mumubone mu giti. Unoneho Zakayo nubwo twihuta, ndahubwiye ko umuntu afite inyota yo gushaka Yesu. Yego. Ikiguzi arakishyura. Ikiguzi Zakayo agomba gutanga ni uguca bugufi. Nta filime yari hari ngo yimwerekeye Yesu. Yumvise ko Yesu ari muri quartier atazaca hano, arazinduka. Ntabwo yagendeye rimwe ngo ariruka cyane cy'umuvumo ageze mu kiryamamo. Yesu amubonye avuga ati ururuka, uyu munsi ndarari wawe. Ntiyabajije abo bakorana. Kandi umuntu ukoresha mukuru w'ikoro ubuke ko ari n'umunyepolitiki cyane, ubuke ko ari inzego zimwe na zimwe, hari urwego rw'icyubahiro yari afite. Nta muntu mukuru ujya wiba wenyine. Nta muntu mukuru nka Zakayo ushobora kugenda ngo yiba abaturage ko ntajya mu isoko. Ahubwo hari abandi bibaga bakamuha itsinda. Ni ukwiba mu rwego rwo hejuru. Ariko iyo umuntu agize ububyutse ava mu kikundi, ava mu kigari. Umuntu yagize ububyutse aba wenyine.
ntawabibaza, ntabaza nyina, ntabaza se, ntabaza bakuru be, ntabaza igikunda bamo. Urwego rwabo bakorana birabareba, waravuga ati birabareba, turakurukana birabareba. Bamwe babavana ku kazi, yego, bakabirukana bakagenda. hari n'abagasezera kuko umutima we umwemeje uburyo yakabonye ko bidakwiriye. Hari n'abirirwa bavuga ngo ariko se ngo mu by'ukuri nkoze mu kabare ngo ko ntazinywa, utazinywa wowe uri museriviza inzoga ngo ntabwo uzinywa, ariko iyo wuje ntawe ibi bibazo byose abantu bibaza ngo pase ngo dusobanurire ngo ngese ngo nacyo ni icyaha mu bintu bitabaho ibyo mu byutse. Haza chapitre tutigeze twiga mu rusengero, icyo pastor tatwigisha ko nayo byamunaniye, muhakubwira ngo iki ni icyaha kugeza umenye icyaha ni tari cyo n'igisa nkacyo, ko biravuga muri Zaburi ya mbere ngo ntahagarare mu nzira z'abanyabyaha. Nta byaha yakoze kareka ntahagarare, no guhagarara nta cyakoze azi kuhagarara, yagusize inzira z'abanyabyaha bajya banyuramo. Umva n'ukabara abanyabyaha babaye ntahagarare mu nzira, noneho ntabwo azigendamo, ntahagarare mu nzira z'abanyabyaha, ntiyicarane n'abantu bajya bakobana, aho bakishimira amategeko y'Imana. Ndashaka kubwira ko ubyutse iyo buje rero abo bantu bakomeye babandi bumva batabivuga bahabwa imbaraga zo kubivuga, zo guhamya, bashize amanga. Mpamvu rero n'abigishwa ba Yesu bari bakeneye kwaza ububyutse, ko ni ukuri. ubwo rero turaza kugira ku rwego twibaza ngo nigari dukeneye ububyutse, iki ni igihe cyangwa dutegereze ikindi. Abantu bategereje ikindi gihe, icyo kuvuga ngo tube turetse kubusaba, hari igihe cyagenwe. Muri Hagayi ngo bari baretse kubaka, bati igihe cyo kubaka, niko bari baravuze ati igihe cyo kubaka, maze ngo umuhanuzi agaragaza ati reka murabeshya, maraba mu bitabashwa by'amazu yanyu ibiturirwa, Imana ikaba iba mu inzu y'Imana ari umusaka. Ugiye cy'ububyutse ni ryari cyo n'ububyutse kamugira ibintu nka bitandatu. Yego, umuntu ni ryari cyo n'ububyutse. Icya mbere y'urukundo rwakonje, urukundo rwakonje. Muri ibi yavuze ngo mu gihe ubona utagifite urukundo, menya yuko uyoborwa n'umubiri wawe, ubwire mukagaruke. Urukundo niba urukundo rwarakonje, ubwo icyo ni igihe rero, ubwo bihita bikubwira ngo ububyutse burakenewe. Umunsi n'uyu, isaha n'iyi. Urumva ko birahita abadukurikiye babyibuke, birahita bihura na cya kintu batubwiye cy'uko kimwe mu bigaragaza ububyutse haba hari urukundo rutagira uburyarya, dukunda Imana n'abantu. Iyo rero bitagihari uhita umenya ngo isaha y'ububyutse ni none. Icya kabiri, iyo iby'isi byatwaye imitima y'abakristo, ukabona iby'isi uzaye ukuntu abakristo bameze cyo gihe, ubundi iyo umuntu akijijwe ahita avuga ngo iwacu ni mu ijuru, niko atekereza umuntu mwiza wacu azava. Ariko ko umuntu agenda atinda mu isi akagenda akamuka, usanga abantu bitwa abakristo iby'isi byarabatwaye imitima yabo, ibintu byose ibyaha babikora bakabaho. Uhita umenya ati bakeneye ububyutse. Ntibasiba insengero, ntabwo insengero bazireka, izo gereza bazijyamo bakabohwa n'imihango n'imigenzo, ariko imitima itakihari. Biri kavuga ngo ndambiwe amateraniro, ko Imana ivuze ngo munkureho indirimbo ngo n'amateraniro ngo avanze n'ibyaha ngo ndabirambiwe. Ibyo rero umva dukeneye ububyutse kubera ko iby'isi byatwaye imitima yacu. Icya gatatu, y'abantu bibera muri televiziyo bataba muri Bibiliya, y'abantu baba muri TV. Gute pastor? TV hari ibintu byiza igira ariko bike. Televiziyo tuvuga niza abantu batunze mu ngo zabo, udongo kureba ibintu za social media. Reka byite gutyo. Social media uzi ibintu barebamo utuntu n'ibintu bihuje n'irari ryabo. Kubona abantu bari muri Bibiliya, urebye umwanya tumara mu matelefone, umuntu ayigenera mu modoka akayicarana akayirarana, ku buryo umutima umubwira ati ntiwarebye mu butumwa bwaje. Urebye umwanya ubajije abantu uti ufata umwanya ungana iki wo gusoma Bibiliya ku munsi? Ntashobora kubona iminota 2. Ariko ibi birangaza byaje, aya matelefone, ibinyamakuru, amashini, amaseri, imipira, filime, kandi abakirisitu nibo ndi kuvuga abo ngabo, kuko abisi birani ibiryo by'abisi. Ukona umuntu ibyo ngibyo avuga ati sindyama ntabonye kaga filime ndakarangije. Ahubwo uranyibukije, urangida ntakakwibukije, hari akantu wigeze kutubwira turi mu materaniro mu Gakinjiro Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, ubwo niho tuvuga, utubwira ukuntu wari ukiri umuyobozi ahantu bita mu Gatsata, noneho umuntu umwe aza kwihana ukuntu yajyaga asohoka amateraniro atarangiye kubera ko match yagombaga gutangira. Nzi n'umupasiteri
umupasiteri oya uwo nguwo uravuze ngenzi umupasiteri ashobora kuba nanyumva nta zina rye mvuze yego akunda umupira ku rwego yajyaga agenda na karadiyo noneho hakaba nk'igaburo ryera rikaba kandi agomba kumva umupira kandi amasaha y'umupira ari kuba agabura akarereka kandi agomba kuritanga twaramuretse twarabyakiriye ko we nimwaba akaradiyo kabaho ugutwi ntabwo yanaborebaga hari igihe kitari cyateye imbere kuwumva gusa amakipe akaba yazi n'abakinnyi n'ibyo batsinda n'iki ukabona abantu baragiye iyo ubonye abantu bibera aho hantu uzamenye ngo bazahava gute kuko abacuruzi ibi bintu birangaza amaso bo bafitemo inyungu nibo badutegeka ibi bintu byo ku matelefone hari nk'ubu ngubu nk'urugero umuntu ashobora kwicara wenda n'abantu bose babyumve bafite amatelefone hari twabayeho telefone zitabaho hari twabayeho zitabaho kandi tukabaho kandi ubuzima burakomeza twariho neza cyane ubu rero telefone uyifunze amasaha 2 usanga abantu bakorakariye ngo kuki ngo nagushatse ndakubura nk'abo telefone yikuguriye ushinga kwirirwa wicaye witaba abantu habundi hari abantu bashinga kwicara abita ku reception bitaba amatelefone uwakwiye bakwiko niho kazi wowe yabibazwa ariko wowe wicaye iwawe none ukwiye kunyobora ndi iwanjye ukumva ko ukwiye kunyuza message nkayisoma ukumva ko ukwiye kumpamagara nkitaba domo ugiye nkaba ndicaye mfite abantu niba mfite abantu 500 ubuzima bwanjye bwose ngo nibo bashinzwe kumbaza ngo kumpamagara mwiki ngo nakoreje message utinda kuyisubiza mu bundi mu bantu noneho no muri Afrika mu bantu bundi biyubaha agwa message kobwira uti okakoreza ka message uti numa ashaka kuza guhamagara waboneka ryari akayigusigiraho kugira ngo we pause itagusakuriza ariko twego kubera ko nta nakazi dufite nta numwe dufite umwanya mwinshi usanga Afrika baregeneye ibiyobya bwenge byo kwirirwa tureba twishyura amamega ugasanga abantu bararangaye bakusengera amatelefone yo gukora iki yo kuva mu iki iyo ubonye abantu bari muri ibyo rero wibaza ngo ese bizagabanuka ese zizashya telefone zizashya ese amakuru azahagarara ekada nibyo ubusa bizagenda biza uhita umenya ngo icyabana abantu muri ibi bintu by'abwenge no bubyutse kubyutse ubujubika telefone kubutinje gushaka Imana eka bayizimye iminsi 3 kandi ukumvura ingera abantu bazinjira nabo bakicara bari kugira gutya bari kureba kuchatinga yushize muri Bibiliya rero Bibiliya ntiza yonyine izaramo na za message kandi wozije ari umutoyi gahunda nawe ugomba kureba ibyo akoherereje wagombye kuyifunga sigarana ikintu reberamwo indirimbo gusa kitakuranga ibaza ibyo bintu ugasanga turi ku ruhimbi Bibiliya bita bikwereka ngo ntabwo abahakana nibuza bazazibika ubyutse nibuza ntawuza uzayisiga mu rugo ubwira abantu uti ngiye gusenga mubwira ngo ngiye gusenga uyisige mu rugo ubwira abantu kugiye kubonana n'Imana kuko uzarebe y'umuyobozi mukuru yaduhamagaye twagiye tujya ahantu hari abayobozi bakuru b'icyubahiro telefone bakazibika cyangwa bakabwira tuyisige mu rugo ntuwiri guyizana none ko bakubaza haje umuntu kubaza ati kuki nushatse nakubura ati kumwe n'umuntu mukuru telefone ntabwo bazinjizaga ariko kujya kubonana n'Imana umuntu asenga avugana n'Imana no guhamagara bamuhamagara no gusenga hari mu materaniro ariko noneho rero ibyo bintu bimeze gutyo by'uruvangitiranye Imana ikabizira nigeze njya kwitwa Mariyamu ikabera ariko nca handi hantu nca mu misozi hejuru banza kwikora uturaka twanjye banza kubaka nabagaho bita mu minembwe nari umufundi ngeze iwe ndavuga nti ariko bondi muri gace kaho Mariyamu ari kamanuke ngene kumureba ngeze warambira ati atwakira twese atwakira muri sare Mariyamu aratwakira aduha ikaze nk'abashyitsi ariko aravuga ati umuntu waza mu n'inzira ebyiri azagenda azagaruke bizamugarure umuntu waje guhaha aza ati urambonye turavuganye muri rusange ariko rendezvous yanjye kugira ngo nzaguhe gahunda tuvugane nuko uzasubira mu rugo ukazana niko Imana yambwiye akari cyo kikuzanye naho kuvuga ngo nyuze na hano ngo reka oya profite nkore n'iki none Imana niyo yasigaye itagira gahunda wapfa kujya ahantu utazi none reba ukuntu twubaha abantu bo mu isi urebe ibyo mvuga abantu bo mu isi yagutumyeho ubyuka ugenda unabwira boss wawe uti ntabwo mboneka none afandi yampamagaye umuyobozi mukuru yampamagaye hari inama idasanzwe abantu bakakubaha Imana yo nyiri ibihe dutiza umwuka urabona yabinejejwe n'akavuyo tuyijyanaho niba umuntu wo mu isi tumubaha tugaca bugufi tugatitira tukambara neza tujye kubonana nawe tunamubonera rimwe na rimwe Imana yo niyo yakwemera akajagari ubu byutse rero bukenewe igihe abantu badaha agaciro
kubana n'Imana n'amateraniro. yego Ikindi iyo ubona abantu bitabira ibitaramo kuruta amasengesho urayazi n'ibitaramo urabizi byombi bibiri ni ibintu bitandukanye. iki ahubwo nicyo urabizi byombi bibiri ngira ngo nuko covid yahagaritse itera ariko nicyo cyari kigezweho mbere yayo. Ukuntu hanavuga ati hari igitaramo cy'abavugabutumwa batatu bashyushye ongeraho ngo bashyushye, hari umuvugabutumwa uyu hari n'abahanzi batanu, abantu bose niyo yaba ari amatike y'amatike ashira. Hari unzi umuvugabutumwa mu ndirimbo yatumiye abantu aho sare yatumiyemo amatike ararangira bisaba ko yabasubiza, ariko ababwiye ati wa muntu the même personne wa muntu wa wundi ababwiye ati muzaze tuzasenga tuzasasa nta ndirimbo nzaririmba ngiye nzafata dusenge ntawahinjira. Iyo ubonye abantu bitabira ibitaramo kuruta amasengesho uzareba abantu basenga, iyo bavuze gusenga baravuga bati hari abahamagawe bagende basenge twebwe ntabwo twamenye gusenga, hari abitwa abanyamasengesho n'amagurupe. Kandi rero gusenga bikonjiza muri imperatifu, nta muntu n'umwe Imana igeze igira uba exonere gusenga usonerwa. Noneho nubona abantu batagikunda amasengesho bakunda ibitaramo uzahita umenya ko ububyutse icyo gihe cy'ububyutse cyageze. Ikindi nubona abantu badakunda ubutumwa bwo kwihana, ngewe nagiye njya kuvuga ubutumwa ahantu hatandukanye, nahagera umuntu akavuga ati muzatumira nde, bamwe bakavuga ati muzatumire Emmanuel, abandi ati reka reka, ati hari undi muntu muri iyi minsi umeze neza shyushye ufite amavuta. ubwo ibyo bita amavuta ni ukora ku marangamutima yabo, irabizanye irabinyeganyeje igukozeho, koramo isakoshi, tera intambwe, subira inyuma, mubwire munyeganyeze. Abo nibo bitwa ko bafite amavuta. Ariko uje kuvuga uti Imana irambwiye ngo twihane, baravuga ati se araza kwigisha ryari, araza kuvuga ubutumwa ryari ko n'ubyo mbese bakubara nk'utaratangira kwigisha. Indirimbo yo kwihana ntikibaho. Uzatega amatwi indirimbo, wowe uzashaka indirimbo izuzi, uzashaka indirimbo ukunda, wumva indirimbo ivugamo kwihana icyaha ntayo uzumva. Uzumva bavuga ko Imana ikuraho ababisha, yegezayo imisozi, ica inzira aho zitari, ikura ku cyaro ikiza n'ibikomangoma, tuzigera wumva bavuga icyaha. Kubera iki? Icyaha iyo batakikivuga uzamenye ngo isaha y'ububyutse yageze.